Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Imana ishimwe tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ry'Imana nihangane ntabwo turi butinde kubera ko ijambo ry'Imana turarikeneye ni byiza turarikunda kandi Imana ishimwe ko namwe murikunda kubera ko turarikeneye abanyamahirwe n'abamaze kubihishurirwa bamaze gukunda ijambo ry'Imana bamaze kubona ko ari ngombwa abo ngabo ni abanyamahirwe rero hari ijambo Imana yampaye tugiye kuganiraho iminota mike reka tubanze dusenge Mana turagushimye utugeje muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ni umwanya mwiza ni umwanya dukunda ijambo ryawe rimanikana imbaraga zo guhindura imitima yacu ijambo ryawe mwami rigireho ridukura naho ridushyitsa areka ritubere ibyo kurya by'ubugingo ryongere ritwongeremo imbaraga ritwongeremo inkomezi kugira ngo mwami tubashe gukomera muri uru rugendo rw'agakiza ngewe ugiye kuganira na bene data ijambo ryawe nciye bugufi cyane ntabari ngewe ahubwo mwami izina ryawe ryoshyirwa hejuru ngo inabari wowe uvuga twumve kandi kirutaho twumvire mwami icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen ijambo ry'Imana turarisoma mubwiriza igice cya 12 turahera ku murongo wa 9 tugende turangize icyo gice tugeze ku murongo wa 14 reka tuhasome mu izina rya Yesu haranditse ngo umutwe w'amagambo haranditse ngo nta kindi gifite akamaro atari ukubaha Imana maze kandi kuko umubwiriza yari umunyabwenge yakomeje kwigisha abantu ubwenge n'ukuri yaratekereje agenzura ibintu aringaniza imigani myinshi umubwiriza yashatse kumenya amagambo akwiriye n'ibyanditswe bitunganye iby'amagambo y'ukuri amagambo y'abanyabwenge ameze nk'ibihosho amagambo y'abakuru b'amateraniro ameze nk'imbereri zishimangiwe cyane yatanzwe n'umwunge umwe ariko kandi mwana wanjye uhuguke kwandika ibitabo byinshi ntibigira iherezo kandi kwiga cyane binaniza umubiri iyi niyo ndunduro y'ijambo byose byarumviswe wubahe Imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari ikiza cyangwa ikibi inyo ijambo ry'Imana tujye kuganira mu kanya gatoya ushobora no kuba rusanzwe urizi ariko mu by'ukuri ribarije kubera ko ari ibyo kurya kandi rigomba kudutungira ubugingo uyu ni umubwiriza ndamukunda cyane ni Salomo yari umunyabwenge nk'uko dukunda kubivuga nk'uko tubizi Salomo yari umunyabwenge cyane kandi ubwenge bwe ntabwo yabwihereranye ubwenge yasabye Imana ikawumuha ntabwo yabwihereranye yarabukoresheje pe mu gihe cye yaramukoresheje kandi abukoresha iby'agaciro abukoresha iby'ingenzi ubwenge bwa Salomo yabukoresheje neza Imana yari yamugiriye icyizere aba umwami w'ubwoko bwayo ubwoko bw'Abayisiraheli asimbuye se Dawidi ku ngoma asaba Imana ubwenge irabumuha ibumuhaye rero nawe rwose ayibera uwo kwizerwa ubwenge arabukoresha abukoresha mu buyobozi bwe bw'ubwami ayobora neza ingoma ya Salomo yabaye ingoma nziza cyane y'umuntu wahawe ubwenge n'Imana Salomo yayoboye neza kubera ko abantu bagiye bayobora Isiraheli bagenda basimburana ijambo ry'Imana ryari ritwereka habagaho abandi beza bakoraga ibyiza bagakora ibishimwa n'Imana hakabaho n'abami babi batandukiraga bagakora iby'Imana idashaka ndetse hari n'abatandukiraga rwose bakajya mu bigirwamana
ariko Salomo ari mu bami beza bayoboye Isiraheli, bayoboye ubwoko bw'Imana, yayoboye neza, ayoboresha ubwenge. Ikintu kitumuzi wa kandi Imana yamukundiraga cyane, yacaga imanza zitabera, kuko mu gusaba ubwenge yarebye ubwoko bw'Imana abona harimo abakuze, abona haracyarimo abatoya, abona n'abantu b'ingeri zose, abantu bafite ibibazo bitandukanye, harimo imfubyi, harimo abapfakazi, harimo abakambwe bashaje, harimo urubyiruko, harimo abana, harimo abantu bafite imibereho itandukanye, harimo abantu babayeho ubuzima butandukanye, harimo abafite ibyo bakora, hari abadafite ibyo bakora, abafite imyuga itandukanye, abafite ibibazo bitandukanye, bari abantu b'ingeri zose nk'uko n'ubundi abantu batandukanye. Ingeri z'abantu tubona kuri iyi si no ku bwa Salomo, no ku bwa Salomo zari zihari, ni ukuvuga ngo yarayoboye abantu by'ukuri bafite ubuzima butandukanye, kandi byose agomba kubyitwaramo neza. Icyaranze Salomo ni uko yumvaga umuntu mu cyiciro cye. Yari umwami, kandi umwami burya umuyobozi aba agomba kumva ibibazo by'abantu bose, nta n'umwe yirengagije, abakomeye n'aboroheje, abakire n'abakene, abakozi n'abashomeri, abapfakazi imfubyi, abahinzi n'abaganga, aborozi n'abacamanza, abasirikare n'abapolisi, abashinzwe umutekano, abafite inganda, ibintu byose. Ni ukuvuga ngo umuyobozi areba byose. Salomo rero yarabishoboye, noneho akajya yigisha abantu mu byiciro ngo aringaniza imigani. Murabizi ko imigani nayo tuyikunda, iri nk'impuguro nyinshi. Imigani nayo ivuga iby'ubwenge. Salomo yari umunyabwenge, kandi Salomo yakundaga abanyabwenge. Ubwenge yabuhaga agaciro cyane, ikintu cyose yageze nubwo avuga ko abantu ni babiri, hari umupfapfa n'umunyabwenge. Salomo ibyo yari abizi, arigisha, aringaniza imigani, avuga byose, ayobora neza, aca imanza zitabera, agacira umuntu urubanza ku buryo anyurwa. Reka mbabwire, burya ngo ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana, haba harimo umunyakuri n'utari umunyakuri. Ibyo rero Salomo yacaga urubanza nta komenti zakurikiragaho, yari afite ubwenge butangaje, kuko yacaga urubanza bicishije mu bwenge buhanitse. Yego, nyine hariho n'amategeko, ariko Salomo yashyiragaho n'akarusho k'ubwenge, agaca urubanza ku buryo abantu bose banyurwa. Kenshi burya iyo urubanza ruciwe, murabizi, utsinzwe arababara, utsinzwe akenshi ntanyurwa, utsinzwe akenshi aravuga ngo bamubeshyeye. N'uwo bigaragara ko atabeshyewe, n'ubwo rwose amategeko yamubonye, kenshi umuntu utsinzwe ajyana ipfunwe, akajyana ingingimira ngo babereye, ngo bariye ruswa, ngo baciye urubanza, kandi ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana. Harimo utsinda, harimo n'utsindwa. Abantu ntabwo bajya bemera, ariko Salomo mu buhanga bwe iyo yaburanishaga abantu bose batahaga bemeye, na rubanda ikemera, havuga ati hariya rwose turemeye, nta urenganye. Salomo rero yakunzwe n'Imana, yasabye Imana mu bwenge, Imana imuha n'ibyo atasabye Imana. Aha rero twasomye nkeka ko yari ageze mu gihe cye cy'izabukuru, yarabonye byose. Salomo ari mu bantu binejeje, murabizi ibyo, ntabwo twabivuzeho, ntabwo ari igihe cyabyo, yabayeho ubuzima bwose bushoboka. Muzi ko hari aho yageze akavuga ngo byose yasanze ari ubusa. Aha ngaha rero yavuze ikintu gikomeye, amaze kuringaniza imigani, amaze kwigisha abantu, amaze guhugura, amaze guca imanza, amaze kuyobora, yarubakiye Imana inzu. Salomo yakoze iby'ubutwari, yakoze neza, abayoboye banezerewe bishimye. Avuga ijambo rikomeye cyane aha ngaha, avuga ijambo rikomeye ariryo nshaka kuvugaho, wenda ntagiye muri byinshi. Aha nashatse kuvugaho n'uyu murongo wa 13 n'uwa 14, imirongo isoza umurongo wa 13
nuwa 14 wongera ngo tuvugeho amaze gukora byose mu buyobozi bwe nawe yumva umutima we ntacyo mushinje avuga ati mu byukuri ndumva ntacyo nkakoze naragerageje aravuga ati iyi niyo ndunduro y'ijambo byose byarumviswe ubaha Imana kandi ukomeza amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese kuko Imana izazana umurimo wose mu manza n'igihishwe cyose ari kiza cyangwa ikibi arashoje ashoje urugendo rwe arushoje neza abwiza abantu kuri byose byarumviswe ntacyo ntakoze narigishije narayoboye naciye imanza nahuguye abantu nafashije abantu nakiriye abantu Salomo yari wa muntu abantu bavaga amahanga yose bakajya kumureba baramwumvaga bakumva uburyo ayobora neza bakumva uburyo akunzwe cyane noneho n'abayobozi b'amahanga yandi bakajya kumwigiraho bakajya gushaka y'ubwenge bakagenda ngabameneye ibanga abagira inama y'imiyoborere myiza y'umuyobozi mwiza Imana idufashe cyane bakajya bava hose bajya kumureba ikindi Salomo yari azwiho nuko yakiraga abantu neza yakiraga abamugana neza akababwira iby'ubwenge nabo bagataha bishimye akabapfunyikira ye ngakana bapfunyikira benshi bamushyiraga nabo amaturo umwami nyine nawe yakugira yari umukire ahangaha aravuga ati byose byarumvizwe yageze ubwabwira abantu ati kwiga cyane binaniza umutwe kwandika ibitabo byinshi nabyo bigira iherezo urumva amagambo y'abanyabwenge aha ku murongo wa 11 amagambo y'abanyabwenge ameze nk'ibihosho n'amagambo ahakurikiyeho amagambo y'abakuru b'amateraniro ameze nk'imbererezi zishimangiye cyane yatanzwe n'umwungeri umwe ijambo ry'Imana imbererezi zishimangiye cyane rirakomeye nshatse kwerekana ko ijambo ry'Imana ryo rikomeye rikuruta ibindi byose ijambo ry'Imana ariko mwana wanjye ariko kandi mwana wanjye uhuguke kwandika ibitabo byinshi bigira iherezo kandi kwiga cyane binaniza umubiri ariko ngo dore indunduro ya byose aha niho nshaka kudutahana indunduro ya byose ngiye indunduro y'ijambo byose byarumvizwe wubaha Imana aho niho tugomba guhagarara wubaha Imana kandi ukomeze amategeko yayo kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese ubundi nuko yabwiraga abantu be icyaduha abantu bakavuga gutyo icyaduha n'abayobozi bakavuga gutyo icyaduha umuntu ahagaze akavuga atyo ayo magambo akaba tubwiriza amagambo akaba ariyo tubwira abantu kubaha Imana mbere ya byose kubera ko iyo wubashye Imana igushoboza gukora ibindi byose neza nicyo yavugaga icya mbere Imana muyigira iya mbere niko yavugaga Imana muyigira iya mbere aba ariyo mugira nyambere mwubaha Imana mbere na mbere mwubaha amategeko yayo muyumvire kuko Imana ariyo izazana umuntu wose mu manza n'igihishwe cyose ari kiza cyangwa ikibi ashyiraho akadomo nuko Salomo yashoje aravuga ati icya mbere ni Imana niwubaha Imana ukayigira iya mbere ugakurikiza amategeko yayo ukumvira ijambo ryayo ibindi byose bizagenda neza ibyo uzakora cyose kizakubera cyiza nitugira Imana iya mbere ibyo tuzakora byose bizatubera byiza izi mpuguro natwe ziratureba tugira Imana iya mbere muri byose ujye usenga Imana ujye uyiyambaza ujye uyubaha ubaha amategeko yayo urangwe n'urukundo Imana uyigira iya mbere ibyo uzakora bindi nyuma bizagenda neza
aho uhagaze hose mu murimo wose ushinzwe abantu bari mu myanya itandukanye abantu bari mu tuzi dutandukanye abantu bari hirya no hino abantu bari ku isi hirya no hino ariko ijambo ni ukuvuga ngo tugire Imana ya mbere ibindi byose bizadutunganira Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza n'ijambo ryavuzwe na Salomo umunyabwenge amaze kugenzura byose ibintu byose byose ibyo yanyuzemo inyigisho zose yatanze amahugurwa yagiye aha abantu mu byiciro byabo imanza zitabera zose yagiye yaca uburyo yabaye neza uburyo yubakiye Imana inzu uburyo yabaye icyubahiro cy'Imana byose byose kundundura aravuga ati byose byarumviswe igikuru ni iki ni ukubaha Imana Mana dushoboze kukubaha dushoboze kukugira uwa mbere muri byose kuko nibwo ibindi byose bizadutunganira abazumvira ijambo rero bazasobanukirwe ko kubaha Imana ari cyo cya mbere ko kugira Imana ya mbere ari cyo cya mbere kubera ko Imana nidushoboza gukora ibindi byose neza Imana nidushoboza kugira ubuzima bwiza Imana nidushoboza kubaho neza icyampa abantu bakabyumva icyampa abantu bakabitahura bakagira Imana ya mbere bakubaha Imana bakava mu bibi bakava mu bidafite umumaro bakagira Imana ya mbere ubundi ibintu bikagenda neza urakoze rero ngaho ushoboza ubwoko bwawe gusobanukirwa n'ijambo no kurishyira mu bikorwa kandi icyubahiro cyose kigiye cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe